tubaha ikaze kuri Rwanda Nordic TV, tubongere tubaha ikaze kandi no ku gicaniro TV. Njye muri kumwe nitwa Gatete Olivier, nkaba ndi mu gihugu cya Denmark. Imbere yanjye murahabona Egide Ruhashya, akaba ari mu Bwongereza. Ikaze mu kiganiro, Egide. Ndagushimiye cyane Olivier, ndashimira n'abadukurikiye bose, kandi turabifuriza ibihe byiza umuherere. Ndagushimiye nanjye, Egide. Uyu munsi rero nagira ngo tuganire, umwanya utari muremure rwose, ntabwo turenze iminota 15, ariko turaganira ku ngingo ebyiri, ku kintu bita fake news ziri gukorwa muri ino minsi, n'uburyo zikorwa n'aho zatangiriye, cyane cyane ku bintu bijyanye, tubihuze n'ibintu bijyanye n'intambara iri kubera muri Congo. Ngira ngo impamvu intambara ibera muri Congo igarukwamo cyane ni uko kenshi ivugwa mu Rwanda n'Abanyarwanda n'abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Noneho tuze no kuvuga kandi ku kintu kijyanye n'umutekano ku mipaka yombi, ni ukuvuga ngo umupaka wa Rubavu hamwe na Goma, n'iraswa ry'isasu ryakomerekeje umuturage, bivugwa ko ubungubu ari kwa muganga. Reka duhere rero kuri icyo kintu kijyanye na fake news. Ngira ngo Egide, tumaze iminsi tubona ibintu bitandukanye, yaba ari kuri Twitter, hari nk'uwanditse avuga ko hari umusirikare w'Umunyarwanda wafashwe yambaye n'impuzankano z'u Rwanda, ngo afatirwa ku ntambara muri Congo. Ariko ibintu bitavuzweho rumwe n'abantu batandukanye. Ngira ngo wabonye umunyamakuru witwa Micombero, nawe yafashe inkuru y'umusirikare wa M23. Sinzi niba ari we wabikoze. Arangije avuga ko ngo yafatiwe ku rugamba na FARDC, ariko muri analize zakozwe za video berekanye neza ko uyu munyamakuru abeshya. Uriya muntu asanzwe aba muri ya grupe yitwa Wazalendo. Hari n'ibindi byinshi bitandukanye. Hari n'undi muntu wo muri M23 nawe bigeze kwerekana ngo yitanze muri FARDC. Ibintu nabyo bitavuzweho rumwe muri social media, n'izindi fake news zigenda zitandukanye, kuko uno munsi ushobora kumva bakubwiye iki ngo habaye iki, ejo bakakubwira iki kuri za YouTube. Ibyo bintu byose uba wabikurikiranye, Jide. Nagira ngo mu byo bamajije kuvuga ugire icyo usobanurira abantu bamwe baba batazi ibyo bintu, cyangwa unasobanurire cyane cyane kuri uyu munyamakuru Micombero, wenda bari ari we duheraho. Urabona uri igihugu cya Congo ni igihugu cyashyize itangazamakuru ryacyo mu bubeshyi bukomeye cyane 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 iyo bahera ku kintu cyo kuvuga ko u Rwanda ruri mu ntambara. Ni ukuvuga ngo baba bagomba byanze bikunze gushakisha ikintu nyine kigomba gukura u Rwanda mu ntambara, cyangwa se kugira ngo ibyo bavuga, kuko nta kindi kintu bavuga, yaba perezida wabo, yaba Patrick Muyaya, minisitiri wa information na media, nta kindi kintu bavuga. Ndetse n'iyo waba ugiye mu gihugu cy'u Burayi uri minisitiri w'ubuvuzi, ugerayo ukavuga ko impamvu abakongomani barwaye ari ukubera u Rwanda. Iyo ugiye ushinzwe minisiteri ya infrastructure, ugerayo ukavuga uti impamvu twubaka bigahanuka, impamvu nta biraro tugira, impamvu nta mihanda, ni u Rwanda. So ikintu cyose cyabaye u Rwanda. Ni ukuvuga ngo rero bashyize amafaranga menshi cyane muri ibyo bintu bya media kubera uyu Patrick Muyaya, ashyiramo amafaranga menshi kugira ngo abantu b'abanyamakuru batangire babeshye. Niyo mpamvu uyu Micombero nawe yaje muri ubwo buryo bwo gushakisha kubeshya, kuko baba bafashe amafaranga. Ariko wenda uzapureyinga munazapureyinga iriya video babone ko hajeho De la même personne. n'abantu bakora research, bakabanza bakamenya ko, bakerekana bati dore aka kagabo kambaye t-shirt y'umuhondo, bati dore mu nimumbone ku muhanda ahangaha, bati noneho aragiye mu kanya bamushyizeho imyenda ya gisirikare, batangiye kuvuga ko ari umunyarwanda. Ibintu bitagize n'ahantu bihuriye. Iyo bahimba ibintu nk'ibi ngibi, cya mbere basanzwe bahimba nta mafaranga babishyizemo. Ariko nk'umuntu nk'uyu nguyu Micombero, nta kuntu bamuha amafaranga ngo noneho bamubwire bati kora inkuru nk'iyi, kubera ko ari umunyamakuru uzwi. Ikindi kandi nyine muri iyi minsi ntabwo akandagira mu Rwanda, yahungiye kare, akagenda akagishinga biriya byuma, yambaye za ntuza za brassari, yambaye za ntuza z'abajournaliste, akagenda agashyira hariya ngo kubera ko afite iryo zina
agakora ikintu nk'icyo nje akagikubita nk'aho ngaho bahita bavuga bati uyu muntu ibintu avuga ni ukuri. Umuntu wese afata umuntu akamwambika imyenda ya gisirikare akamushyira ariya akavuga ko ari iy'u Rwanda, ariko muzi umunyarwanda umusirikare w'umunyarwanda kugira ngo acrossing border, acrossing border y'igihugu kiri mu ntambara bazi n'ibyo bavuga, yaba se agiye gukora iki? None se wavuga ngo umuntu ngo ni uwo bafashe ku rugamba, ese ku rugamba hafatirwa buriya se uriya muntu yara uko wabonye iriya foto ye, uriya muntu ni iki cyagaragazaga ko yafatiwe ku rugamba? Ni iki? Nta na kimwe. Aricaye aho ngaho. Ni uwo muntu na face ye, nta gahinda, nta mubabaro, nta kwibaza, ntacyo. Abantu bazi gusoma visage z'umuntu ushobora kuba ari mu ngorane, uriya muntu urabona ko nta kibazo afite. So media y'iki gihugu ni fake, ibintu byabo byose ni fake kuko barabeshya, urumva. Niyo mpamvu na ziriya position zose za bakubitiwemo za kicanga n'izindi zose bakagenda paka kugera za saa. Niyo mpamvu ubungubu batangiye kuvuga ngo ngo bazitwambuye, ngo kubera ko noneho ngo ingabo z'u Rwanda zajemo, ngo RDF yaje mu noneho ngo badukubita batuvanamo. Ariko mu kanya gatoya bo between bo bakaba bararwanye, kuko muri Congo nubwo turi kuvuga ngo media, nabo ubwabo bakora media yabo, telefone ya buri muntu wese iba hafi, buri kintu cyose kibaye baragifilima, baragifotora, barakivuga voice note, baba bavuga ibintu byose uko biri kugenda. Abasirikare babo baca ku muhanda bakavuga ngo haciye abasirikare 60 bari mu makamyo abiri baragiye ngo bagiye gukubita mu Vertu ucucu. Ariko iyo bagize gutya mu kanya gato baba bararwanye bavuga bati twebwe ntabwo duhembwa, FDLR ni ihembwa, uvihembwa nije ku Rwanda. Wazalendo babita abandi, kuko Wazalendo ni ibipande bipande bipande, harimo abantu benshi cyane, baba bararwanye, urumva, bararasana kabisa, urumva. Ubwo nk'ibyo ngibyo bibaye bikaba between bo, ntihabura kandi kantu kagaruka kakavuga ngo eh, Izo diyo zaracicikaranyeje, bavuga ko ngo muri Wazalendo ngo bitonde, ngo harimo ngo infiltration ngo z'Abanyarwanda ngo bohereje. yes, byanze bikunze baba bagomba kongera bakagarura ikintu kirimo u Rwanda, niko bigenda, Na cya urabyumva. gihe abasirikare ba FARDC bigaragara bazamuka bazi goma uniform bari bambaye, imyenda bari bambaye ntisanzwe nk'iy'abandi basirikare bigoma. Barasaba abazarendo abaturage. Mu kanya indege iragiye iri gushaka kurasa position za M23, isasu riragenda rikubita muri kampu ya bariya basirikare bo muri Kenya, aho bari. Ubwo byumva barakomereka, urumva. Nuko batavuze ko hari uwapfuye, wenda bafite uburyo bazabitangaza, ariko abasirikare b'abanyakenya bashize, urumva. Kubera ko indege ariko hagati aho barabivuze ko bazaba barasa n'ubu, urumva. Bari baravuze ko bazarasa abanyakenya, kuko iteka baba bavuga ko abanyakenya n'ubundi ngo ntabwo babarwanirira, ukagira ngo baje ku Rwanda. Ntabwo ibyo ubona se ahubwo bavuga ko ngo Abanyakenya ngo ni Abanyarwanda ngo biyambitse ngo inifomu ngo z'Abanyakenya ngo baza muri Congo, hari ibintu biteye ubwoba, ibintu bakora bavuga. Donc ni propagande yo mu buryo buri gukoresha media, ni nayo mpamvu Yes. twabivugaga, ariko mu buryo bwo kurangaza abaturage ntibasobanukirwe ibintu biri gukorwa na guverinoma, cyane ko ikigambiriwe ni ikintu kugira ngo amatora ataba. Nk'ubu ngubu harabura amezi make cyane, barimo baragerageza gushotora igihugu cy'u Rwanda kugira ngo barebe ko byibuza cyajya mu mirwano na Kongo, noneho amatora barangiye be birangiye be Erega bitangiye. kiriya gice cya Kongo baracyabandoye kubitri, urumva. Nta kintu bibabwiye, to be honest. Nta, iyo urebye, reka nkubwire, burya hariho ikintu kigukurura ku muntu, hariho resemblance, hariho affinite, hariho ikintu wavuga uti uriya muntu hari icyo duhuje. Uretse kumva ko ari Kongo, umuntu mu birometero 200, uwo muntu urambwira ngo agufiteho iki? Urumva. Ahubwo twebwe tubaba hafi kurenza bariya bantu, urabyumva. Ni ukuvuga ngo ntaki, iyo urebye uzi ko c'est très rare ko umuntu w'i Kinshasa ashobora kumvikana n'uwo muri Kivu. Kubera iki? Bamwe bavuga Giswahili, abandi nta Giswahili bazi. Bamwe bavuga Iringara, sometimes abantu bari kwiga Iringara ni uko avuga ati reka nanjye nigire umuntu w'umuntu wa hatari, ni icyo akajya gushakisha ibyo barya.
abandi bantu reka da sibyo inyama yes kuko ziva muri Congo bakazijyana hari ariko ibintu byerekeranye n'imiterere imbyino indimi kubaho ibyo bakundi nta kintu bibabwiye nta hantu bahuriye niyo mpamvu kira gipande cyako cya kivu baracyabandurnye bazi ko abo bantu nta hantu bahuriye nta kintu bahuje nta ki so ayo masasu none se reka nkubwire njye nibaza akavuga nti ni gute ujye ubona Tshisekedi arimo azunguka muri za aniveriseri ibintu bareba imipira bareba za konseri bagira bati igihugu kiri mu ntambara pe importe distance ihari ariko ni gute bamwe baba bareba imipira baba bajya mu makonseri baviva bafeta nta kibazo bafite binkora amashampanye berekanye umwana wa Tshisekedi yibereye Dubai arimo atwika amafaranga arimo anywa amayoga arimo agira gute bakajya bereka ibyo bintu ni ibintu udashobora kwibaza ukuntu ibyo bintu bishoboka mu gihugu kirimo intambara so niba rero ubu ari uko bameze nuko hari umurongo uciwe abo bantu bapfa badapfa Nta kintu bibabwiye. babwiye ya None se Egide, tugana ku musozo, wowe ubona ibi bintu bimeze gute, by'abakongomani kurasa mu Rwanda, bakarasa abaturage, hagiye habaho byinshi bitandukanye, indege kugwa ku kibuga, hagiye habaho. Nubwo Fund James yavuze ati twebwe turwana intambara ziri strategy, ntabwo turwana n'abasazi, abasazi uramwihorera, ariko ugashyiramo umurongo ntarengwa. Wowe ubona ibi bintu bizaherera hehe? Ni iki kigambiriwe? Uriye igihugu cy'u Rwanda ni igihugu gishishoza mu bintu gishishoza mu rwego rwa gisirikare cyane cyane kirashishoza muri diplomasi u Rwanda ntabwo ari igihugu wapfa kushotora gutyo gusa ngo kuko ari uko ubishaka ngo bikorwe kuko niba koko byarashoboraga gukorwa nta kugushotora aho uza ukahagusha indege bakayireka ikagenda nta kugushotora inshuro ebyiri umusirikare waraje waje kuri frontiere agenda arasa bamukubita urusasu mu mutwe barapfuye urakubyumva bagahamagara kandi ababo bati hari umusirikare wanyu waje dore uko byagenze yapfuye ariko byapfuye bigenda bite bakaza bakamufata igisenge hariya bakamushyira mu ntuza muri uko umurambo ugenda bakabajyana ntihagire suite ntihagire hakazazunzwajundi undi nawe bikagenda bityo ariko ubu uyu munsi noneho wabonye ko haje benshi baza bavuga ururimi rw'ikinyarwanda baza baririmba indirimbo z'ikinyarwanda bavuga bati turatashye ariko babrandisa imbunda hejuru muratashye mugiye hehe muratashye muvuye hehe mwabaga hehe muratashye muri bande mwe muvuga ikinyarwanda mwiyise wazalendo to ni wazalendo bo muri Kongo ariko bavuga ngo baratashye urabyumva baza hariya kuri Petite Barriere baza bangana ari ubwishi bungana kuri ushaka kumbwira ko ugushishoza kw'igihugu cy'u Rwanda urumva uwashaka kubimezura atabimezura aho ngaho no so nta kintu na kimwe bakora muri urwo rwego ariko nabo barabizi hari ikintu kibabwira kutarenga hariya kuko baraza iteka bagahagarara hariya bakajya bahareba nkureba muri Sudire Ku buryo ubona ibihugu byombi bidashobora kwisanga mu ntambara cyangwa aka gace duherereyemo. biragoye ariko binabaye njyewe nzi neza ko ntago igihugu cy'u Rwanda ni igihugu gifite ingabo ni igihugu cyakwirwanaho bibaye urabyumva nzi neza ko imbibi z'igihugu cy'u Rwanda rwose Perezida wa Repubulika arabivuga ati hariho umurongo Ntarengwa. ntarengwa umurongo ntarengwa buri muntu ashatse yajya yumva uko abyumva uko abishaka ariko kuva yaravuze ati hariho umurongo ntarengwa ngene wongenderaho ibyo yavuze so njyewe mbona ko bitageraho ikindi kandi burya ibihugu kugira ngo bigere aho ngaho haba habayeho ibintu bikomeye bikabije gusa nzi neza ko Tshisekedi nibyo ashaka kugira ngo bareke kuvuga ngo ni Mventura kubera ko n'ubundi akomeza gushinja Mventura avuga ko ni u Rwanda ni u Rwanda ni u Rwanda we rero kubwe byakabaye nyine ibyo so ariko ntabwo ari byo ariko bimeze Egide rero nagira ngo nibuse n'abadukurikira, sinzi nawe niba ayo makuru wayabonye, turakomeza kuyabatohoreza ko biravugwa ko ngo hari ingabo z'Abarundi zaba zoherejwe zindi muri Congo, ariko ni ibivugwa, turaza gukomeza gusakisha neza turebe niba ari byo koko,
wenda ku buryo tuzabitangariza abakunzi bacu ejo. Nagira ngo nibutse abadukurikira ko kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu bya buri munsi, batari bakora subscribe ugomba kuba warakoze subscribe, kandi ugakora notification kugira ngo ujye ubasha kumenya ko hari ikiganiro kije, yaba ari ku Gicaniro TV cyangwa kuri Rwanda Nordic TV. Nagira ngo ngushimire Jide, nakwifuriza umugoroba mwiza. Ndagushimiye cyane Olivier Gatete, hanyuma nshimire n'abakurikiye izi channels zombi, mbifurize mwese ibihe byiza. Urakoze cyane.